Ndagusoje cyane mukunzi wa Jet KTT YTV nkubwira ngo komeza ugire ibihe byiza. Aka kanya rero tugiye kurebera hamwe ni gute nshobora gukora feature trading kuri BINANCE. Ese bikorwa bite? Ese nzi kwanaliza? Wowe utazi kwanaliza nawe uyu munsi ushobora gukora trading binyuze mu kuba wahawe signal. Ahubwo icyo ugomba kumenya ni ukumenya ngo ese mpawe signal nabasha gukora trading kuri BINANCE nkabishobora. Wowe icyo ugomba gukora, ugomba kubanza ugashyira amafaranga kuri BINANCE ukoresheje mobile money. Ibi ngibi twarabibonye, noneho uyu munsi tugiye kurebera hamwe ese amafaranga yanjye akimara kugera kuri BINANCE ni gute nshobora gutangira gukora trading. Ndi Jet, iyi ni Jet KTT YTV. Kuri wowe utarakora subscribe, making sure ko wayikanzeho kugira ngo utazajya ushikanwa n'ibiganiro tugenda tukugezaho bikugeza ku iterambere rirambye. Sasa amafaranga yawe akimara kugera kuri BINANCE account yawe ubu yabona hano hejuru, ariko abari muri wallet. Ndakanda hano hasi kuri wallet, urahabona amafaranga rero ushyize kuri BINANCE ako kanya ahita ajya muri iyi wallet yitwa funding. Iyi wallet yitwa funding rero uyakuramo ukanze hano kuri transfer, kugira ngo urahabona, ukanda hano kuri transfer ukaya transferinga kuri spot wallet. Urabona ko byizanyemo from funding to spot wallet. Hanyuma hano hari Bitcoin, ndahakanda makuremo kiremo USDT kuko ni amadolari. Hanyuma nkande kuri max, yose nyashyire muri spot wallet. Ubu ngubu yose yamaze kugera muri spot wallet. Yamaze kugera muri spot wallet rero nanone urayazana ukayashyira muri iyi wallet yitwa futures, anariyo dukoreramo trading. No kuvuga ngo funding yashyira muri spot, hanyuma spot nayo ikayashyira muri future. Ndakanda kuri transfer nanone nkande, urabona haje ngo from spot to funding. No, ndakanda hano kuri funding, hanyuma selecting USDM futures hano hejuru. Urabona dufite options cross margin, tukakanda hano kuri USDM futures. Hanyuma iyi Bitcoin none tukayikuraho tugashyiramo USDT, tugashyiramo USDD, hanyuma tukakanda kuri max, cyangwa se ushobora gushyiraho amadolari wenda 30 ariyo ushaka gutradinga, ugakanda confirm transfer. Nakuvuga ngo ayo washyiraho yose byakunda. Ubu ngubu rero ninza hano muri features ndahasanga amadolari 30 kuko niyo maze gutransferingamo. Ziriya message za Telegram bari kumbwira ko signal zabaye successful, ntimubitindeho mumbabarire. Hanyuma iyo umaze kuyashyira hariya, uraza ugakanda hano hasi handitse futures. Hari abantu bakanda bwa mbere rero bakabasaba gukora quiz. Iriya quiz nta muntu uyitsindwa. Wowe icyo uzakora umaze kubona ko ugiye gukora quiz, uzajya ukanda ku kibazo, ku gisubizo ushaka. Nubwo wakica bahita bakwereka igisubizo cya nyacyo mu ibara ry'icyatsi. Iryo bara niryo uzakandaho ukomeze ku kindi kibazo, gutyo kugeza quiz irangiye hanyuma utangira. Hari abantu bakanda no kuri futures bakabona tableau zabo zimeze gutya, bakibaza ukuntu tableau zacu zikorwa. No kuvuga ngo nubona tableau yawe imeze utya ugikanda kuri futures, uzahita ukanda hano kuri utu tudomo dutatu, hanyuma ukande hari hejuru handitse preferences. Numara kwakanda uzakanda hano hejuru kuri trade mode. Numara gukanda hano kuri trade mode, urabona harimo for beginners ariyo light trade mode, hanyuma ushyira hano kuri advanced trade mode.
numara kwemezamo advanced wigarukire inyuma. Numara kugaruka inyuma sasa nibwo uzabona ya kuri taburo yawe kabisa bimeze neza utya. No kuvuga ngo rero iyo ugeze hano amafaranga bamaze kuyashyira muri wallet ya Future. Urabona ngaya hano abagaragara available, abagaragara hano urabona ni 30. Ikintu cya mbere rero uzakora abenshi murasanga hano hari isolated, no hari close. Gerageza ushyiremo isolated, ariko isolated ijyaho hano hari mu gihe hatari M. No kuvuga ngo hano hari S, haba hari iyo mpakanze nkabona ngo single asset mode. No kuvuga ngo urahakanda hari abantu murasangamo harimo iyi M, hari abantu murasanga harimo ira M, murahakanda mushyiremo single asset mode. Hanyuma hano fecha mfite amadolari 30. Mu gihe wenda nahombye nkayahomba yose bizatuma igihombo gihagararira aho ngaho, ariko mu gihe wa trading zarimo cross ngahomba, no kuvuga ngo trading izajya gufata nayo mfite mu zindi wallet yose ya trading mpaka ashizemo. No kuvuga ngo mujye mwitondera mukoreshe isolated. Hanyuma leverage, hari abantu ngira leverage bakaberwa ahantu ikorerwa ni hano hejuru. Angaha hari 14 x, angaha hari 14 x. Iyi niyo leverage. Hari igihe bakubwira ngo turakoresha leverage y'10. No kuvuga ngo aka kantu rakanyereza ukakazana mu 10. Nawe bakubwiye leverage ni 5 gashyira hano, niyo leverage ari 20 nanone ni 20. Ya ubishyira aho bakubwiye. Akamaro ka leverage rero kuba atakazi, no kuvuga ngo iyo uhombye ufite leverage yo hejuru uhomba menshi, niyo wungutse ufite leverage yo hejuru wunguka menshi. Urumva rero byiza no gushyira muri leverage bamaze kuguha. Ikindi ugomba gukora ukimara guhabwa signal, urugero mpawe iyi sinyare urugero signal mpawe ni iyi ngiyi, urugero mpawe signal ya AVAX USDT. nkuko ubibona hano biba bihanditse AVAX USDT. Bakambwira ngo signal type ni short, kakantu kibuke. Noneho leverage ndakoresha ya 15 muri isolated. Ibi ngibi ubisetinga gute? Mu gihe ubonye signal nk'iyi ngiyi, muranyihanganira gatoya. Kuvuga ngo ugomba kubikora witonze nta kikwirukansa, kuko ushobora kubikora wirukanka ugahomba pe, ugahomba. Ya nagarutse muri futures yanjye. Twari tumaze kubona urugero rwa sinyare ya AVAX USDT muri short. Batubwiye ngo turagura short, nkuko bashobora no kukubwira ngo uragura long. Ngira ngo hano hasi murabibona dufite open long tukagira na open short. Ya ikintu urakora rero urakanda hano ahanditse ngo comb USDT, niho coin iba iri bakubwiye. Urahakanda hanyuma uze muri search. Bari bambwiye ngo ni AVAX USDT. Ngiyihise yizana hano hasi nkayikandaho, nka making sure ko hano hari isolated kandi leverage bambwiye gukoresha ya 14 niba mbyibuka neza, ukayisetinga neza.
hanyuma aha handitse limit, ahangaha ukakuramo ugashyira muri market, niho duteredingira, ugashyira muri market. Hanyuma ku bijyanye no gushyiramo amafaranga ugiye gutredinga, urabona aka kantu akandi kunyereza hano, ni ukuvuga ngo niyo mfite amadolari 30 ngashyira hano kuri 50 ku ijana, ni ukuvuga ngo ngiye gutredinga 15 kuko ni kimwe cya kabiri, cyangwa mvuga nti ngiye gutredinga 76 ku ijana yayo, cyangwa se ngiye gutredinga 100 ku ijana ntabwo byakunda kuko Binance iragucaginga. Ni ukuvuga ngo ushyira nko kuri 94 kugira Binance ibone fees igukataho izigukata. Ni ukuvuga ngo nkiza hano nawe ngiye gutredinga nk'amadolari 29, hano nawe ngiye gutredinga nka 15, nyine 50 ku ijana yayo, cyangwa hano 25 ku ijana yayo, ushyira rero hamwe muri yo. Hanyuma kuri dusuppose ngiye gutredinga 25, ndashyira hano muri 50 ku ijana, kuko hano hejuru urabona muri average urabona mfite amadolari 30, nikira muri 50 ku ijana rero ndaba ngiye gutredinga kimwe cya kabiri cyayo. Hanyuma bavuze ngo ni short, turagura short, no kuvuga ngo turunguka ari uko byamanutse. Nzahita ndeba iki rero, nzahita ndeba aho isoko rigeze, icyo twita entry price. Entry price hari abantu batazi kwirebana n'ubu. Ahantu ireberwa ni hano, ahangaha niho urebera ahantu isoko rigeze. Hano ubona rimanuka rizamuka, rimanuka rizamuka. Rero igihe winjira mu isoko none kiba cyamaze gutangwa, kiba cyatanzwe. Ndagaruka kuri ya signal yacu, urabona mfite entry target, bari bavuze ngo turinjira rigeze kuri 13 n'ibice 40, 13 n'ibice 40. Sasa urabona hano ahantu isoko rigeze kuri 14 n'ibice 333. Urumva ryamaze kuzamuka, ryazamutse kera. Ni ukuvuga ngo signal yarangiye, ariko ni hari ubirebera. Ni ukuvuga ngo iyo ubonye bibageze kuri 13 n'ibice 40 ni ari byo bari baduhaye, uhita ukanda, uba wamaze kubisetinga byose, ugahita ukanda no kuri open short, uhita wakanda kabisa. Iyo umaze kuhakanda rero noneho ngiye kubereka uko bakora, bashyiramo stop loss cyangwa se ziriya target. Urugero hano tuba twahawe take profit targets, dufite na stop loss, gusa buri wese akoresha stop loss yiwe. Hanyuma ngiye gufata risk ninjire mu isoko, ngiye kwinjira mu isoko ntazi uko rimeze, ariko no kugira ngo mbigishe uko bikorwa. Iri soko nshobora kurihomberamo, niyo mpamvu ngiye gukoresha agashoro gake cyane, agashoro gake cyane rwose, kugira ngo mbereke uko ibi bintu bikorwa. Hanyuma reka ninjiremo wenda mu kuzamuka, ndahita nkanda open long, wenda bambwiye ngo ndakora kuri long ya. Hanyuma hano hasi hahita haza kuri position, uhita uhabona position, tuhabona ni ukuvuga ngo position uba uri kureba uko mu isoko ryawe bihagaze. Ni ukuvuga ngo iri soko ninjiyemo nkoresheje idolari rimwe, urabona nakoresheje 4 ku ijana by'igishoro mfite. Ubibona hano kuri margin, urabona mfitemo 1 n'ibice 0.2. Hanyuma isoko rimaze kuzamukaho 1 n'ibice 41 ku ijana percentage. Ukuvuga ngo hano hari unrealized PNL, ahari 0 n'ibice 0.1 ni inyungu maze kubona. Hanyuma stop loss nicyo kintu heraho, uraza ugakanda hano kuri hano hagati handitse stop profit and loss, stop profit and loss, stop profit and loss ya. Iyo umaze kuhakanda rero hano handitse position, hano hejuru dufite
TP and CL, tukagira ko na position TP and CL. Hano rero niho urabona dufite take profit hano, tukagira na hano stop loss. Ushyiramo stop loss, no kuvuga ngo uba ufite igihe winjiriye. Twinjiriye kuri iki giciro cya 14 n'ibice 35 kabiri. Urabona binarahanditse ni entry price, no kuvuga ngo nibimanuka nibwo ndahomba. Nshobora kuvuga nti nibimanuka wenda bikagera kuri 14 n'ibice wenda 20,200. Urabona iki giciro kiri munsi ya kiraninjiriyeho. Bishobora kugira nibigera hano ndahomba 0 n'ibice 15. Urabona biba binahanditse. Ndahita rero nkanda confirm ku buryo nikimanuka kikagera hariya ndahita mpomba ariya yonyine. Kubatabyumvise neza ndasubiramo, ndagaza no kuri position kuvuga ngo kanze nyikansaringa nshyiremo indi. Kuvuga ngo ureba igiciro winjiriyeho, ukareba kuri ra mibare y'imo, ukamanuraho mikeya, ukavuga uti wenda nibigera kuri 14 n'ibice 320. Yes, mpomba yangaya yonyine, n'ubundi aba yiyanditse hano ngakanda ngakanda confirm. Kuvuga ni igiciro nikimanuka noneho kikagera hariya, mpomba ariya yonyine. Zirategatira ukuntu zirategeti tuba twatanze. Urabona hano dufite take profit targets, tuba dufite iya mbere n'iya kabiri n'iya gatatu. Ziriya zo uzisetting uko zakabaye, no kuvuga ngo uzisettinga. Ndabona iya mbere 13 n'ibice 89. Gusa nanone urabona isoko ryamaze kuharenga, ndakwereka aho zisettingwa gusa. Kuvuga ngo uzisettinga hano, uyu kanza hari yuhita uza kuri TP and CL, niho bisettingira. Hano handitse trigger price, niho ugenda uzisettinga, ukajya ukanda kuri 25%, ugakanda confirm. Gusa ntabwo nabikanda kuko isoko ryamaze kugenda kare. Ugakanda confirm. Niya kabiri urahagaruka nanone, iya kabiri nanone ukabikanda, iya gatatu ariko yo ukashyira hano ku ijana ugahita ukanda confirm, ubundi ukituriza ayawe ukayarya witonze. Nguko rero uko bikorwa. Sinzi niba hari undi wafite ikibazo nacyo yacyandika muri comment. No kuvuga ngo ibi ngibi usettingamo reka nze mvuga kandi kantu gato kubijyanye na stop loss mu gihe waguze short. Ndahagaruka. Iyo rero waguze short, no kuvuga ngo wunguka ari uko ryamanutse. Iyo rizamutse urahomba. Mu gihe waguze short, no kuvuga ngo kuri stop loss ushyiramo nirizamukaho gatoya ugereranyije n'igihe winjiriye, nibwo urahomba. Nk'ubu ngubu ninjiriye kuri 13,352,0. Ndamutse naguze short rikagera kuri 14 n'ibice 367. Urumva naba natangiye kwinjira mu gihombo. Nshobora gusettingamo ibyo ngibyo rero, isoko ryazamuka rikagera, ngahita mvuga ni ngewe ndahita mva mu isoko. Niba winjiriye hano rwose rikagera kuri 14,372, uba watangiye kugera mu gihombo mu gihe waguze short. Ariko mu gihe waguze long, uhomba iyo ryamanutse. Nako kantu kari gasigaye. Ndumva mwese rero mumaze kubyumva. Wowe utarakora subscribe, tuzagenda twigisha byinshi. Kuri utazi kwanaliza, tubafitiye signal zizewe zikora 100%. Nawe waza tukajya tuziguha ukazikoresha umunsi ku munsi. Ngewe ni Jet, iyi ni Jet KTTY TV. Bye bye.